Ibihe byiza shiti bakunzi b'urugero TV amahoro imana kuri mwe mwese mudukurikiye tubifuze kugira ibihe byiza no kugubwa neza aho muherereye hose mudukurikiye iyi no urugero TV nkuko musanzwe mudukurikira tubanze tunabisegureho tubonere kubisegura ko hari igihe kinini tumaze tutabana namwe mu biganiro cyane cyane ku buryo bw'amashusho ariko twizera neza ko mu minsi iri imbere tugiye kujya tubana namwe cyane. Turi kumwe n'umutumirwa wacu hari ibiganiro tujye kujya dukora kenshi muzamubona azajya tuganiriza turadufatanye nawe kunganirana ni Svensson. Svensson murabona neza. Amakuru y'iminsi. Ndashimye Imana. Meze neza cyane. Nta kibazo n'ukuri. Yes, turigarukira kuri gospel niyo nawe wamo cyane. Niyo yacu rwose. Ubu ngubu ngira ngo indirimbo irimo irakundwa cyane nabonye kugeza ubu ni indirimbo. Iteye ubwoba itaramara ngira ngo nk'umunsi wose cyangwa ibiri. Umutaka. Umutaka. Niyo tugiye kuganira. Indirimbo umutaka wayumvise ute wayakiriye ute? Indirimbo umutaka itandukanye gatoya cyangwa se kanini cyangwa se ifite itandukaniro n'izindi ndirimbo z'abariya bana. Umutaka mu ndirimbo zisanzwe z'abariya bana ndetse izibanzirizwa nyuma y'iyi hari indi ndirimbo yayibanjirije mbere y'uko bakora konse. Ni isaha rya? Riko. Isaha. Ku isaha umutaka urumva harimo itandukaniro y'izindi. Irya mbere ziriya ndirimbo za mbere ndibwira zandikwagana niyo Bosco ni indirimbo wumva zifite amagambo meza zifite ziri melodike ariko wumva zirisekira ukuntu wumva rwose ari indirimbo zirisekira ukuntu ukumva rwose ntago ku buryo abantu benshi bavuga bataba bana baririmba neza ariko ntago ushobora kubatandukanya na sekire ariko isaha ije hakaza n'uyu mutaka wumvishe ibintu ari ibintu bihindutse wumva iyi njyana y'uyu munsi n'amagambo y'uyu munsi wumva ari amagambo ya gospel cyane donc ntabwo ari kwita ku bihumuriza abantu cyane hanze kuvuga ubuzima imibereho y'abantu urumva ko izi ndirimbo ziri kuza zivuga urukundo rw'Imana zivuga ku musaraba zivuga mu Kristo wumva rwose ari indirimbo zandikanye umutima yego uvaruka indirimbo zandikanye umutima ndetse na melodi kumva ko ari umuntu uri muri gospel form yego ibyo se turavuga ko ubiri inyuma cyangwa se ubyishye inyuma yaba ari Irene wahisemo kurekana na Bosco agafata undi wenda utangira kubandikira wenduranagaruka no ku muntu wandikiye ndibaza uramuzi uri kubandikira izi ndirimbo muri ino minsi uranamuvuga wogeranyije n'imyandikire ye turebe muri gospel ariko hari n'ikindi kintu uvuze nanjye nemeranye nawe ku bijyanye n'umuziki uri kumva cyane cyane nka chorus y'indirimbo urumva ko harimo amanota y'ikigospel amanota yayo sindi umucuranzi sindi umuhanga ariko wumvishe uburyo acuranzemo wumva ko ari umuziki rwose w'abarokore ubundi mbere wumvaga ari muzike nyine nk'uko wabivuze amagambo y'Imana ariko urikumvira ihiri tushe yabo kumva ni igisekira cyane ibyo rero ni nabyo biri kugaragaza ko umuntu wabandikiye birashoboka ko ari no kubafasha kubakurikiranira mu bijyanye n'imicurangire y'indirimbo ndagira ngo utubwire rero uwo muntu ninde utubwire ko muzi mu bisanzwe no mu myandikire y'indirimbo tubanze tuvuge kuri aka kantu harumba jetise wa niyo Bosco na Irene muri ndahabi abari na wawe igize umuntu oya ntabwo umenye ko Irene yaba ari igize umuntu kuko ahubwo ahangaha dusesenguye ntabwo navuga ko Irene yungutse ahubwo yaguye ni nkaho ni rare kuko nibwira ko Irene atari wamusezereye ahubwo ni Bosco wamusezereye amaze kumusezerera kuko nta yandi mahitamo nk'umuntu bari batangiranye ubwo yaramumanajingaga akongera akaza akamufasha kuri dorokasi ibyo bapfuye ntabwo bizi ntabwo babitindaho ariko urumva ko atari ubushake bwa Irene akabyakira bikaba gutyo ari nabwo yaje agakora n'ikintu cyiza muri konseri y'aba bana nari ndimo ubwo yaje akaririmba indirimbo yabo ya mbere yahereyeho akayiririmba neza noneho uyu munsi ubufatanye bw'uyu muntu uri kubandikira ntabwo ari kure ni yitwa Dany Mutabazi niyo makuru y'imvaho ndetse uyu munsi hari n'inkuru yasohotse ku Nyarwanda ndabishimangira y'iyi ndirimbo navuga ko ariko na mbere yaho amakuru nari mfite yizewe ni uko ari Dany Mutabazi
urimo kuzandika ntabwo tuzi ngo ni Dani Mutabazi wabisabye ntabwo tuzi ngo ni Irene muri dahari wamwigiye mutaba ntabwo isano ryo guhura kwabo turizi ariko ikiruho nuko ari Dani Mutabazi wazanditse uyu muhungu Dani Mutabazi umuhungu n'umugabo n'umugabo ufite umupapa ufite umugore n'umwana uyu mupapa yaje muri gospel wana aririmbisha umutima yego aririmbisha umutima ndibuka indirimbo ya mbere yakoze yitwa Calvary yewe Calvary azari indirimbo kunzwe umva ari umusaraba rwose araza kurikizaho n'izindi za binkoze ku mutima za yanyuranije amaboko n'izindi kugeza ubwo yaje gakora za marira y'ibyishimo za ndumva akora indirimbo z'umutima kandi zivuga Kristo zivuga umusaraba uyu mugabo akaba ari umwanditsi mwiza n'umwanditsi mwiza rumwe mu banditsi u Rwanda rufite umugabo wandika neza melodize ntabwo ari mbi ni nziza kandi arazi arayandikira akazigeha melodi akazikurikirana uyu mugabo akaba ari n'umugabo wigeze gukora wigaragaje agakora igitaramo kuri Dove Hotel wenyine akakitegurira nawe bafatanije akaba ariko n'umugabo w'impirimbanyi akamuvuga ku tuntu tubiri akaba ari umugabo w'impirimbanyi yararwanye arwana ku izina rye umuhungu uturuka ikibungo rwose ararwana akora amatuwanu agapushinga aho bishoboka mu itangazamakuru mukingura akamukingura utamukinguriye ararwana ntacikinege ari mu bantu bazi kurwanira izina rye no kurwanya ibintu bye ararwana kugeza ubwo arwanye akakora n'igitaramo uyu munsi rero akaba ari umupapa wakoze izina rye rirazwi mu Rwanda akaba yaragize n'umugisha wo kuba yaragize amahirwe yo kuboneka mu gitaramo cya Israel Mbonyi cyabaye muri Beka Arena ariko ahangaha akaba nta kantu ari umushimire nubwo ko ari ibintu byiza nubwo uyu munsi izina rye ari ryiza ntabwo ibintu yatanze muri Beka Arena kwa Israel Mbonyi ari byo abantu twari tumwiteze ntabwo ari byo twari dutegereje wisubonera ugashyiramo aka kantu reka ngashyiremo dushime ariko tunakosore n'ubutaha niyongera kubona andi mahirwe ntaza bikora ubundi ntari iyo ugize umugisha uri indirimbo abantu bazi kora indirimbo abantu bazi mukagendana donc nturirimbo usa nkaho uri wonyine ari indirimbo abantu batazi mba warangije akandi koreka nkareke niko kavuga kabibanga ry'akazi ry'umurimo akora n'ikindi kintu abantu batavuzeho rimwe cyo gutangura urabo kuri Mbonyi amushimira mbo nako ngako gusa ariko uyu munsi ni umugabo rwose ukomeje umuziki we mu makuru mfite ashobora no kuba hari n'indirimbo agiye kuzashyira hanze muri no minsi ariko Dani Mutabazi n'uwo nguwo akabateranira muri ADPR kumukeye. Okay, Sivense ndabizi ko nawe uri umwanditsi. Mu ndirimbo rwose ubandika neza ndabizi. Ndetse harimo nawe mu byo wandikira ukaba izo ndirimbo. Ariko ndashaka wenda nkubaze ese buriya nakomeza kukwandikira bariya bana ba Vestine na Dorcas. Nta kintu ushaka kuzagabanya mu muziki we ugendeye kuba ashobora no kwisanga ashobora kujya none birangiye abaye nk'umwanditsi asigaye yitangira indirimbo ko cyane indirimbo ashobora kujya aho abari abana ashobora kujya bati ngomba gufata indirimbo nziza zanjye akaba ari izo mba ariko bishobora kurangira njye niko mbibona ariko nawe uraza kumva ko bibona bishobora kurangira noneho we bisigaye bimugora cyane gusohora indirimbo ahubwo agahita yubakira izina ku mu buryo bwo kwandika bwo kujya mu myandikire cyane wowe uko ubibona kuko uranaririmba ukanandika ariko akenshi ni uba wiyandika ariko urumva none afite n'izindi nshingano agiye kujya aho indirimbo nubwo tutazi wenda ngo bavuganye runaka ariko biragaragara wabivuze ngo azi kwihiringa nyine n'iryo zina naryo burya bari kuryubaka urumva ntabwo yapfa kubireka mu gihe cyose bamwemerera ko akomeza kubandikira sinibaza ko yabireka ubona bizoroha ko abasha kubalansa wa muziki we no kwandikira abandi bantu indirimbo bigakunda ni mu mbono y'umusesenguzi ndabivuga gutya ni double job ni akazi gakomeye kuba wakwandika ukanaririmba hari abantu bakunda kubikora nka buriya bandika gusa adafite talent yo kuririmba umuntu wandika gusa urumva ntafite ikindi gice cyo kuvuga ngo arajya gutanga indirimbo ngo aririmbe ariko we afite akazi gakomeye ko kugira indirimbo ze asigarana
aha abantu be akazibona kandi akazibonera ku gihe niba yari yihaga wenda mezi atatu yo gusohora indirimbo urumva agomba no kwihanda biri yo guha ba vesira torokasi indirimbo n'akazi kakomeye kandi agomba gutanga ibintu byiziwe abafana be n'abakiriya be n'abamukunda bakabibona agomba no gutanga ibintu byiza ndetse birushije uko babyiza kubya tanga ko ba vesira urumva n'akazi gakomeye aha ngaha rero biramusaba imbaraga nyinshi biramusaba ko kugira ihishurirwa rikomeye akongere gusenga akongera gusoma none ibi bintu byamara kubikora akagira ihishurirwa rikomeye kurusha uko abona indirimbo za bavesti kuko icyambere bari abana bamurusha izina baje nyuma ye n'abana kwiwe ariko bamurusha izina noneho rero kugira ngo akomeze azamure izina rya bari abana kuko agomba kubaha indirimbo nziza ntabwo abaha indirimbo ziri munsi y'izo yabahaye nawe aririmbe biramusaba gukora cyane akagihishurirwa riruta ariko akazabamo icyo kintu agishoboye ntacyo cyahungabanya ku muziki we ariko biragoye kuko kuko kugira ngo abashe gutandukanya melodi n'amagambo yatanga wenda amagambo yo yaboneka ariko agomba no kugira itacyo kumenya gutandukanya melodi ntizize zisa kuko igihe cyose wandika ari wowe akenshi hari ibintu usanga ugenda wisubiramo muri melodi cyane cyane biramusaba tace yo gukora cyane kugira ngo abashe kumenya izi nimelodi zaha nimelodi zanjye ngiye gutanga ibi no muri mama noneho kuko bagiye kubikora nibwira ko atari kubikora ku buntu nubwo ntabizi numva ni akazi kandi gukomeza kuzamura izina rero bidakunze bishobora no kuba bishobora kumugiraho n'ingaruka ingaruka bishobora kumugiraho ashobora gukomeza kuba umwanditsi ubandikira cyangwa akandikira n'abandi ariko we akazasigara atakibona umwanya wo gukora ibyo iki nacyo kirashoboka cyane ashobora kubwira kuzamuka akandikira abandi ariko we imbaraga zo gukora ibyo bikagenda birangira cyane cyane ko uyu munsi no gukora umuziki bitoroshye n'inshingano iwacu hano mu Rwanda ntabwo biba byoroshye ariko agize amahirwe byose akabibalansinga birashoboka ko yabikora byombi ariko nanone biranagoye kugira ngo byuzuze gusa iyo tugarutse hano muri gospel turavuga ngo Imana iduhe imbaraga niyidushoboza reka tuvugire ngo Imana imushoboze hanyuma tugarukiye kuri Vestina Dorcas kuri icyo kintu ruvuze ngewe nzi neza ko abenshi abanditsi benshi iyo bafatanye no kuririmba kimwe kirabagora nayo mpamvu uvuga ko wenda nabifatanye wenda agashyira imbaraga hariya noneho hari n'abantu bagiye kumushaka ku bandi abikorera nk'amafaranga mwinjiriza bimukore nk'akazi kandi ubwo bukene bwari buhari abanditsi bo muri gospel ntibubahwaga ariko ubu ngubu nyuma y'uko mpamya ko mbonyi yabaye umuntu utuma abantu bakanguka kuko ibyo yandikaga byatumye indirimbo ze zikundwa abantu batangiye kubona ko abantu abarokore kambivuge gutyo bakunda ibintu byanditse bisobanutse indirimbo ishobora kuba ntoya amagambo make ariko asobanutse amagambo yumvikana ntekereza rero ko wenda nanjye nkunganira bishobora kumugoramo ubwo kaba ari akazi iyo umaze kubona akazi kakwinjiriza ibindi wakoraga nka passion ubikora utangira kubigendesha cyane cyane ko nanone ibi yanabikoraga ari nk'umuziki adategerejeho amaronko kandi bikora nk'umuryango kandi noneho bafite umuryango ariko noneho twabibalansinga tuvuga ngo birakomeye twigarukiye kuri Vestina Dorcas bo urabona noneho hari icyo bishobora gutanga ko tutabeshyanye tureke iby'amarangamutima aba bana ntabwo mu nsengero bazwi bazwi kuri YouTube indirimbo zabo ntabwo ari izi ndirimbo iyo uvuze gutyo bivuze ngo indirimbo zabo mu nsengero ntizikoreshwa kuko ni indirimbo zisa nk'aho zigoye kimwe icya kabiri amatsinda yo kuramya no guhimbaza nta ndirimbo bibonamo bafatamo kuko ubundi ziriya ndirimbo z'aba Dudu z'aba Polinere z'aba Emi za kera za Mbonyi za kuri albumu ya mbere cyane cyane usanga kugira ngo bijye kuba byiza cyane mu nsengero abo tugaburira n'ubundi nubwo tuba tuvuga ngo turabaha abantu bose bumva indirimbo ariko abantu ba mbere tuba tubaha ni abantu bo mu nsengero
rero iyo bageze mu nsengero gahora naye amatsinda yo kuramya no guhimbaza abagaburira bya bindi nyine bumva biraboroya kugendana nabo rero bari abantu bo mu matsinda yo kuramya no guhimbaza mu nsengero iyo badakoresha indirimbo z'abahanzi biragorana tusanga tuzikundiraho nyine bikarangira ya bibiliya byitwa kuririmbira abantu ariko ntaguririmbana nabo kandi rero mu nsengero n'icyo waruvuze ntabwo bazibonamo ntabwo bazibonamo kuko ntabwo mu nicyo cyakantu nyine ko karimo gasekira ikintu badashobora kuzisangamo zibafashirije yo bazikundira yo bikarangira ariko ntihaboneke noneho ikintu kirimo rero bitewe na Dani Mutabazi uri kubandikira birashoboka cyane kwejo hari bizahinduka icyo kibazo cyangwa ugasanga kwejo mu nsengero ndirimbo zabo zatangira gukoreshwa zatangira gukoreshwa kuko natangira kubaha amakorasi yoroshye iyo afite amagambo abantu bumva ariko kandi yoroshye meza yoroshye kandi yo mu gikirisi tutu uzumva ko abantu batangirije kutangira kuyibonamo bagatangira kuzikoresha amatsinda agatangira kwikorera abandi barani bagatangira kuyikoresha hari ikintu nibakomezanya hari ikintu kizahinda urakoze cyane noneho ubwo tugarukiye kuri indirimbo umutaka umutaka buriya wari umwanditsi ndagira ngo dufashe nubwo ayumva ariko nubundi umva uburyo yiswe ubwabyo umutaka burabashaka kuvuga ikimwanya umutaka byo byonyine uyivuze mu yandi magambo y'ubusizi nk'umuhanzi umutaka bishatse kuvuga ubwugamo ya bishatse kuvuga ubwugamo n'ururimi gusa ni ururimi rwahindutseho sururimi nako ni inyito umutaka ni ubwugamo iyo umuntu ari mu mutaka awirinda izuba umurinda imvura no kuvuga ngo nabahanuzi bashaka guhanura ibintu by'ibikomeye baravuga ngo Imana ibahaye umutaka ibahaye ubwugamo ubwo no kuvuga ngo uriya mutaka nka buriya nka Dani Mutabazi kuko aba yasohoye agace gatoya nko muri we ashobora kuyandikaho igitabo ashobora kuvuga umutaka abantu bakwihishamo inzara abantu bakwihishamo izuba abantu bakwihishamo ibibazo abantu bakwihishamo uburwayi ariko avuga umutaka muri Kristo ya urebye yashatse kubwira abantu ko umutaka ari nka Kristo bagomba kugama muri we yes uko biri kose kuri iyi ndirimbo nibaza ko byo twashaka kwigarukaho bihagije cyane nanjye nagira ngo wenda nk'abadukurikiye babashe kumva neza umutaka icyo ushatse kuvuga uko ntago tuzaribona muri bibiliya cyane iryo rambo sinzi ko rinarimo sinibaza ko umutaka wapfa kuribonamo ariko ubwugamo ubikoresheje neza bihita bikoreka rero ubuhanga bw'umwanditsi urumva reka tubyemere rwose Dani Mutabazi ewana reka rero tuvuge ko uko biri kose indirimbo z'abarabana zishobora kuba zatangira kujya gukoreshwa mu nsengero abantu bakatangira kuzikoresha amatsinda yo kuramya no guhimbaza Imana akazikoresha bitewe n'uko habonetse umuntu w'umwanditsi yego uba mu rusengero yego uzibanga ryabyo banasanzwe banakurikira inyito y'amagambo ye imyandikire ye uzi na tekinike zakoreshwa muri gospel kugira ngo indirimbo zifatike birashoboka cyane kuko abantu batangira kubibonamo ndetse na cyane bitewe n'indirimbo z'amarangamutima bari kuririmba ejo ugasanga mu ndirimbo zabo bakunda kuvuga ngo ni special songs ugasanga rwose abantu bazihuriyeho bazumvishe abantu bagatangira kuzikoresha ni ibintu bishoboka cyane Sivese reka tugushimire twigire ku yindi topic nayo tugiye gukurikizaho mu kanya ariko turagushimiye cyane ku bw'umwanya wawe no kuba uduhasangije neza ugize icyo uvuga ku ndirimbo umutaka urakoze cyane